Croix Rouge ni umufasha wa leta, turi mufatanya na Minisiteri y'Ubuzima, dufatanya na ibikorwa twumva cyane mu byo guhangana n'ibiza, ariko noneho iyo tugiye mu buzima tureba ibi byose. Mu Rwanda hakorera imiryango myinshi igira uruhare mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Umwe muri iyo miryango twavuga Croix Rouge y'u Rwanda, umuryango w'ubutabazi ukorera ku mahame y'ubumuntu, ubwisanzure, kutagira aho ubogamira no gukorera mu bwitange. Uretse gutabara abahuye n'ibiza cyangwa ibindi bibazo byihutirwa, Croix Rouge y'u Rwanda inagira uruhare mu guteza imbere imibereho myiza y'abaturage binyuze mu bikorwa by'iterambere, ubuzima, isuku n'isukura, kurengera ibidukikije no kongerera ubushobozi abaturage bwo guhangana n'ingaruka z'ibiza. Mu Ntara y'Amajyepfo, uyu muryango umaze kugera ku bikorwa byinshi bifasha abaturage kwiteza imbere no kwigira. Kugira ngo tumenye byinshi ku ruhare rwa Croix Rouge y'u Rwanda mu iterambere ry'uturere twa Huye, Nyaruguru, Nyamagabe, Nyanza na Gisagara, twegereye Bwana Robert Muyenzi uhagarariye Croix Rouge muri utwo turere. Aradusobanurira ibikorwa by'ingenzi uyu muryango umaze kugeraho, uburyo ukomeje kwiyubaka, ndetse n'uko ibikorwa byawo bifasha mu gutabara abatishoboye no guteza imbere imibereho myiza y'abaturage. Duhurize ibikorwa bya Croix Rouge n'inyubako tubona hano. Inyubako mubona hano zijyanye no kwigira. Uyu munsi Croix Rouge y'u Rwanda iri mu iterambere nk'abandi bose. Turatekereza ko abaterankunga bazageza igihe bakaba badahari, kandi Croix Rouge y'u Rwanda ntiteze gufunga imiryango. Tuzahora turi kumwe n'Abanyarwanda, tubafasha, dutanga ubutabazi bw'ibanze ku Banyarwanda. Ibi rero mubonye hano ni inyubako, ni ikigo cy'urubyiruko ariko kirimo ibikorwa bitandukanye, harimo n'ibibyara inyungu. Mwabonye ibibuga, jeunes baraza bagakina mu buryo bwo gusabana no guhura n'abandi kugira ngo babone amakuru, ariko izi salle haberamo ubukwe, haberamo amahugurwa, haberamo inama, ni ibikorwa bibyara inyungu. Yego, tukagira n'ama stock hano tubikamo ibikoresho dushobora kwifashisha dutabara abahuye n'ibiza. Aya ma stock bivuze ko iyo hari amafaranga yabonetse y'inyungu bishyirwa mu kongera ibikenewe cyane. Yego. Amafaranga ava muri izi salle, mu bikorwa byabereye hano bibyara inyungu, adufasha kongeramo ibintu mu ma stock kugira ngo dukomeze buriya butabazi twiyemeje. Ibintu byose dukora buriya dukorana n'ubuyobozi bwite bwa leta, dukorana n'abayobozi. Hari ibindi bikorwa dukora mu mirenge, dutanga amazi, twubakira abatishoboye, dutanga amatungo, turubaka ama toilettes ku miryango itayafite, turigisha. Nk'ubu hari ibiza by'ubwoko butandukanye. Hano mu karere ka Huye hari imirenge ikunda guhura n'ibiza, cyane cyane imiyaga, amasuri n'ibindi bishobora guteza ibibazo mu baturage. Biriya rero byose tubifatanya n'akarere kugira ngo tubisubize. Niyo mpamvu mutubona muri JAF, natwe turi abafatanyabikorwa nk'abandi. Abishoboye baba inshuti za Croix Rouge y'u Rwanda bagatanga mikoro. Croix Rouge y'u Rwanda irifuza ko Abanyarwanda biga gufasha abandi. Izi nkunga tubona zo hanze zizahagarara, si n'inkunga zimwe ziza zisubiza neza ibyo dukeneye, ariko Abanyarwanda bafite amikoro bige gufasha Abanyarwanda bagenzi babo bitanga. Muri Croix Rouge y'u Rwanda dufite amakarita tubaha y'icyubahiro, bakafasha, imfashanyo yabo tuyigeza ku Banyarwanda mu buryo bukenewe. Nk'uko Robert Muyenzi abisobanura, Croix Rouge y'u Rwanda ikomeje gushora imari mu bikorwa bibyara inyungu birimo inyubako z'ubucuruzi, salle z'inama, ibikorwa by'imyidagaduro n'ibindi. Amafaranga ava muri ibi bikorwa yongera ubushobozi bw'umuryango mu gutabara abahuye n'ibiza, gufasha abatishoboye no gushyigikira ibikorwa by'iterambere mu baturage. Ku bantu bafite ubukwe, ku bantu bashaka gukorera amahugurwa hano, ku bantu bashaka gukora inama, izi salle turazikodesha rwose hakavamo amafaranga. Hari na maison de passage hariya haruguru abageni basohokamo, n'abantu bari ku ngendo nk'umuryango bashobora kuza bakararamo. Ni ibikorwa dufite hano bibyara inyungu kandi ni byiza cyane, tuzanabikomeza, tugiye no kubaka amacumbi menshi hano. Binyuze mu bafatanyabikorwa n'abakorerabushake bayo, Croix Rouge y'u Rwanda ikomeje kugira uruhare mu gukumira no guhangana n'ibiza, gutanga ubufasha bw'ibanze, kwigisha abaturage isuku n'isukura, kurengera ibidukikije no kubaka ubushobozi bw'abaturage. Intego za Croix Rouge y'u Rwanda ni ugukomeza kuba hafi abaturage, cyane cyane abugarijwe n'ibiza n'ibibazo by'imibereho, ibafasha kubaho neza no kubaka ubushobozi bwo guhangana n'ibibazo by'ejo hazaza. Binyuze mu bufatanye n'inzego za leta, abafatanyabikorwa n'abaturage ubwabo, Croix Rouge ikomeje kugaragaza ko ubutabazi budakwiriye kugarukira gusa mu bihe by'amage, ahubwo bugomba no kuba umusingi w'iterambere rirambye n'imibereho myiza y'abaturage. Mwakoze cyane.